bareke gufata idini nk'ikintu kimenyerewe rutari kuyimenyera ntabwo ari byiza kuyijaho ubu ngubu benshi basigaye bagenda kuri rutari bambaye ubusa usanga umuntu kuri rutari y'Imana ukabona umuntu akazamuka hariya kuri rutari abantu bakaza bahisha amaso ngo agiye kuramya ibyo ni iyo ni ishusho yo hanze n'izo mu mitima zimeze bene uko kundo ntabwo ari byiza umukristu ni umukristu ufite amahame agenderaho akwiriye kubwira imico myiza niyo mpamvu usanga nyine n'abantu ugasanga batandukanye ngo nyana biteye isoni mu muhana ugasanga harimo amakanisa abiri atatu ntibumvikana ntibaza bavuga rumwe banahura nyine bagakora ubwo buryarya bakaramukanya ibitinditinditindi yego nyine none se umwanya amubonera n'uwuhe umwanya uwo ari wo wose baba bari kumwe baraganira ku byerekeye urugo umwanya uwo ari wo wose woba mutoya cyangwa munini none se nimba buze umwanya mutoya mu nzu muwiwe akaja kubona umunini wo hanze ntumva ko ari umusaha ni igiparapara uriya mugabo akwiriye kuwubona akwiriye kuwushaka akawubona kubera kuko nizo nshingano ziwe natawubona abandi bazawubona akwiriye kubyibuka ibyo ngibyo akabyitaho kandi ni ingirakamaro n'inshingano ziwe kubikora izere kuko mumeze neza uramutse nawe utameze neza reka tugukomeze tukwihanganisha tukubwira ngo ntakure cyane habaho imana itakura umuntu ndetse nanone ntakure cyane habaho imana itageza umuntu nkuko bisanzwe muri studio zacu muri kumwe nanjye Mitos ariko kandi sinje njyenyine muri kwibona kuri screen zanyu dufite umutumirwa twabazaniye twifuza kuganira ku bintu byinshi bitandukanye ndetse akaza no kuduha inama nyinshi zitandukanye cyane cyane mu bijyanye n'ubuzima ariko topic yacu y'uyu munsi ni ukuganira hejuru y'ingo cyangwa se ibibazo bibera mu mago mu mafamiye atandukanye n'uburyo abantu bashobora gusohinga ibibazo zabo hatabayemo ibintu by'intambara imyiryane ndetse no gutandukana umutumirwa wacu rero turaza kumuha umwanya kugira ngo abashe kutwibwira ariko tutaramuha umwanya reka mbanze mbibutse ko niba ukunda amakuru y'umurenge ndetse cyane cyane muri Congo hose no mu bindi bihugu bitandukanye amakuru y'ukuri ushobora kuyabonera kuri channel ya Murenge Today's News aho ngaho niho tubonera amakuru yose y'ukuri abera iwacu ndetse kandi tuyahawe n'uwo bita Osborne mu rurimi rw'Igiswahili rero umuntu ukunda amakuru y'iwacu ukunda gukurikirana ibihaye bibera iwacu aho hantu niho ushobora kuja ugashaka amakuru kandi ukabona amakuru y'ukuri kandi amakuru yuzuye rero reka tugaruke ku mutumirwa wacu Pasteur reka tukwiyegereze kuri Metos TV murakoze cyane kundarika no kungirira icyizere amazina yanjye nitwa Manoa Rugabire Sebahizi ndi umuvugabutumwa nkunda Yesu nkunda abantu bose kandi mvuka mu muryango w'abanyamurenge murakoze yego urakoze cyane urakoze ngukunda abantu ndetse ndibaza ati se hari umuntu wanga abantu hariho abantu bangana hariho ndetse barimo kurenzaho bakicana utekereza ko umuntu yanga uwundi muntu ashingiye iyo utera uwundi amabuye cyangwa se ukamurasa mutavuganye kandi mutanaziranye umureba gusa ishusho burya ubukoze igikorwa kigayitse n'Imana ikakugaya Pasteur Manoa yavukiye hehe Pasteur Manoa yakuriye hehe abantu babifuje kumenya background y'umuntu mbere yuko tuza kwinjira mu kiganiro nkuko nabivuze nitwa Manoa Rugabire Sebahizi data yitwa Sebahizi Musa umusinzira donc mvuka mu muryango w'abasinzira na mama
yarashaje yitwaga Zera Nyakaninda yari umunyabyishikazi ubu ngubu mfite uwundi mama mamdogo nkuko abaswahili baza babivuga yitwa Penina Nyabakunda batuye data na mama ubu batuye muri California njewe ntuye muri Texas kuko ababyeyi banje babimbwiye navutse saa yine za mu gitondo iminsi itatu y'ukwezi kw'icumi na kumwe igihumbi kimwe majana icyenda mirongo itandatu n'itanu hari ku Gatongo hariya muco hagati ariko nakuriye mu Bijombo ni Buvira ubu ngubu nsigaye ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bugufi ni uko bimeze kandi nkora umurimo w'Imana natangiye kuwukora mu gihumbi kimwe majana icyenda mirongo icyenda na gatatu kugeza ubu ngubu ndi umuvugabutumwa nyine muri ubwo buryo wari uvuze uvuga muri umusinzira ndetse uvuga no kubanya kora mikora abanyabyinshi ariko muri iki kinyejana hari abantu basigaye bagwanya abantu kuvuga imirara bagashaka ko twese twikubira hamwe nk'uko turi bagakina ngo nuvuga ubwe gusa kuri umunyamurenge udashizemo ayo madetaye yandi yuko umuntu ari umusinzira undi ari umugorora undi ari umunyabyinshi undi ari iki utekereza kuko kuba umuntu avuga umunara wiwe hari icyo bishobora kuba byangirije kuba turi abanyamurenge twese urumva nabivuze ngo njyewe ndi umuvugabutumwa noneho umuco wanjye nsanzwe nandika nkunda kwandika cyane nicara nandika ku buryo maze kwandika ibitabo bine muri ibyo bitabo harimo igitabo cy'amateka y'abasinzira noneho abantu benshi bagumye kumpamagara bati se wowe kuri umuvugabutumwa urahangutse se ubaye gute ayo mateka wagiye kwandika ajyanye se n'umuhamagaro wawe noneho nkaguma kubasobanurira kubera kuko nize ishuri rya Bibiliya hariya mu gitabo cyo kubara abarundi bacyita igitabo cyo guharura icyo ni igitabo kiza kivuga amateka ya donc kirimo liste genealogique y'abana b'Isirayeli urumva ibyo njyewe nanditse Bibiliya yabyanditse kera ariko nyine bakabona ko nataye umurongo nayobye noneho reka nkubwire ijambo ntaribagirwa igikorwa cyose umuntu akora kitari mu icyaha ubu wabikorera Imana ni ukuvuga ngo umudandaza akorera Imana umwarimu akorera Imana umutaximen akorera Imana noneho gatwebwe abantu benshi ninjiji nyine waba uri umuvugabutumwa nk'uko cyangwa se umupasiteri umuririmbyi icyo ukora cyose kiba kitari mu icyaha cyose ubu wabikorera Imana niko bimeze noneho abavuga ko umuntu kuba yovuga ko ari umunyabyinshi umuntu akavuga ko ari umusinzira ndetse n'indi mirara itandukanye izo ntacyo bitwaye ndetse nta n'icyo byishe kuba Imana yarashyize mu muryango w'abasinzira yahanshize uko ishaka n'igihe ishakiye ngo iriye kuyihimbariza ibyo ngibyo urakoze cyane Pasiteri ko nakarikakiye ariko reka duhite twinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi twavuze kuko tugiye kuganira hejuru y'ingo ndetse hari n'igitabo wanditse ugiha inyito cyangwa ugiha tayito ivuga ngo Imana mu rugo bituma rero dukenera kugira ngo tuganire hejuru y'ingo ariko mbere y'uko twinjira muri details icyo tubasha kubaza dushaka kumenya ese urugo ni iki icyo abantu bita urugo ni igiki urugo njyewe nshobora kurwita kuko ari umurima w'Imana ni nka kurya ni pepiniyere y'Imana kurya umuhinzi azahinga akabanza agashyiraho ingemwe noneho za mbuto zamara kumera akabona akazagenda aziterura azitera mu murima azikwiza mu murima hose urugo
n'Imana yarushizeho niko bivuga mu gitabo cy'itangiriro Imana ibona ko ari byiza irema umugabo n'umugore bashira muri Eden irababwira ngo mubyare mwororoke mukwirisi niko nshobora kuvuga ariko kandi mu kinyamurenge urugo nje wanza rwita uruzitiro no kuba ngo urugo urugo n'urugo rufunze rudafite umuryango usohoka Imana yaremye urugo iremera umugabo n'umugore n'abana babo imbere mu byishimo muri Edeni Edeni ntiyari ifite umuryango usohoka nigihe Satani yaje kosha Eva yamwoheje imuterera amagambo no kuvuga ngo Eva yari muri Edeni mu ruzitiro noneho ruriya ruzitiro n'uruzitiro rw'Imana ariko kandi Satani ararukeneye kandi Satani gituma arukenera no kururwanya nuko rurimwo ingemwe rurimwo pipiniere bari yabana babakozi b'Imana babejo ndetse akaba aribwo yirasira cyane akaba ari bafata kugira ngo ahungabanye urugo rwose kuncamake niko ushobora kurwita uvuze ku rugo ari uruzitiro rutagira umuryango usohoka winjira udafite gusohoka ariko muri iki kinyejana turimo abantu basohoka bamaze kuba benshi utekerezwe kuko basohoka kubera izihe mpamvu cyangwa se ntirubarukira urugo kugira ngo babashe kurusohoka ntawe ibiparapara bitaba biriya ni ibiparapara ntibiza bimenya uko byagenze ni ukuvuga ngo abantu benshi dufite ubu ngubu n'abahungu cyangwa se abakobwa bagenda biga imico y'amahanga ariko nta munyamurenge wakoze divorce twumvishije ko turabyumva ubu ngubu ingo zacu zari zubatse twari muri paradizo ariko ubu ngubu ko baragenda biga barahura imico iyo hanze noneho reka mbivuge ntarabyibagirwa abahungu n'abakobwa b'ubu ngubu bari mu gukora fiançaye ariko z'agateganyo umukobwa cyangwa se umuhungu akagira ba fiance batatu bane batanu akazagira umwe wo muri Canada n'uwundi wo muri Australia n'uwundi wo muri Amerika n'uwundi w'umutunzi n'uwundi ugize gute kandi abo bose akabarya amafaranga bataziranye abita ba fiance biwe akazohitamwo umwe muri bo iminsi yaragiye yarakoze ubwo buriganya noneho ubwo buriganya iya bujanye mu nzu arabugumana kubera kuko ari wo muco wiwe tazizera umugabo wiwe cyangwa se umugore wiwe ibyo bazokora byose bizaba ari by'agateganyo bazatongana kandi nibamara gutongana ubwo bazama bakora divorce kandi nashaka gushaka uwundi ahita mushaka ubwo nyine ibyo biramenyerewe ariko ni imico yo mu mahanga none sitekereza ko biriya basigaye babyita gutendeka bakanabiha indi nyito bakavuga ngo ubagarire yose nta buzomenya uzera bigatuma bakora ibyo byo kugira abafiance batandukanye ariko sitekereza ko kuba umuntu yogira abafiance batandukanye akiri umuhungu cyangwa se akiri umukobwa akaza kugera mu rugo noneho agahitamo wa wundi umwe utekereza ko bishobora kwafectinga ruriya rugo bigatuma imibanire itaba myiza kugeza igihe basenya byaramuafekte mu mutwe wiwe kera agiye ayatekereza kugira abafiance batatu bane ariya ni amanyanga njewe notekereza abahaye iyo nzogira Imana ngo banumve abantu bakoze bene ibyo icyo ni icyaha akwiriye kwaturira umugabo wiwe cyangwa se umugore wiwe akamubwira ati umbabarire nakoze ibi n'ibi n'ibi Imana igahanagura bya bindi cyacyaha ariko bitabaye ibyo
azabikomeza ntazizera umugore wiwe cyangwa se umugabo wiwe kandi hariho mvuge ibintu biri mu gusenya ingo nk'ibyibutse n'ibintu bitatu nyamukuru ijambo rya mbere hari byo bita gucana inyuma umugabo n'umugore ntibizerane bagatirisha bene uko kundo hoba ku kazi hoba hehe kubera kuko mu mutwe wiwe harimo ayo manyanga azatirisha kindi cyongeyeho ni ikibazo cyerekeye amafaranga gestion y'amafaranga ni ikibazo gikomeye kubera kuko iriya iwacu twabaga inka n'imirima byari by'umugabo akabijera umugore akaza abona ko arahabwa utuntu duto duto ndamubwire uko byagenze ibyo bagurishije n'ibiki abo ngabo ni benshi cyane noneho umugore akaba muri ubwo buzima bamara gushika hano byenda umugore ko arakorera amafaranga menshi umugabo akihenda agatekereza ko bya bintu byose ari byiwe aya mafaranga umugore yakoreye n'ayiwe yakoreye akamenya ko yego n'umugabo akwiriye kubikontorora ariko bakwiriye kwicara hasi bakamenya depense n'ibyo bagomba gukoresha aho ikindi cya gatatu ni amabwire aturuka hanze iyo umugabo cyangwa umugore ari abantu b'ibigo by'imiko novuga yumva amakuru aturuka hanze kuri ba inza numva ikiganiro kimwe cyo mu Batanzania cyitwa Shangazi Nipe Shauri ni ukuvuga ngo ni ibintu byavuye hanze bashangazi baraje na ba nyina na ba se bakinjira muri rwa rugo Satani agira ukuntu azakora ushobora kubaka urugo nyoko akaza kurusambura isu akaza kurusambura babyara abantu bakaza kurusambura iyo utamenye aho uri nicyo ugomba gukora amabwire araza gusambura murakoze cyane warutubwi icya gatatu wari uvuze ni inama abantu bakira ariko se dutangire kuri iki cya mbere cyo kuvuga ngo baracana inyuma utekereza ko ari impamvu ituma rero umugore ashobora gutekereza gusohoka urugo akaja kubonana n'umugabo utari uwe cyangwa se umugabo akaba yosohoka urugo nanone akaja kubonana n'umugore nawe utari uwe abasambanyi bamyeho kandi n'ubu ngubu bariho n'ejo bazakomeza kubaho kubera kuko Satani ntazapfa ntarwara ntasaza aracyafite ya mayeri ya kera yo kugenda asenya ingo bacana inyuma kubera impamvu nyinshi umugore cyangwa umugabo donc umugore akagira inshuti hanze zimwosha zikoresheje byenda udufaranga n'uburiganya bwa Satani iwe akibwira ko yabonye amafaranga naho yabonye ibyaha aho umugabo nawe agafata amafaranga yo mu rugo akayajyana iriya hanze ni ukuvuga ngo urugo bakarusambuza bene ibyo bintu ariko uko biri kose umugabo wo hanze ntacyo arusha uwo mu nzu n'umugore wo mu nzu ntacyo arusha uwo hanze abanyamurenge baravuze ngo inyundo yacuze umugabo ni imwe umugabo ni umwe yoba uwo hanze cyangwa se uwo mu nzu n'umugore ni umwe yoba uwo hanze cyangwa se uwo mu nzu gusa hazahatandukana ibitekerezo bimutekereza ukabona kuko hari ikindi kintu afite kiruta ibisanzwe ariko nta kintu kiryoshye nk'urugo rutujije rutarimo bene ayo manyanga ariko iyo uganiriye nabo benshi bamwe bavuga kuko abagabo batabaha umwanya uhagije cyane cyane abagore babo abagore nibo bakomplaininga bakavuga ati abagabo ntibaduha attention tuba dukeneye abagabo babaye busy birukanse inyuma y'amafaranga tibagira umwanya wo kwicara mu ngo zabo
n'abagore babo bigatuma rero kwa kuramirwa cyangwa kwa kubura umugabo wiwe bimushora muri ubwo buryo bwo kuba yosohoka hanze utekereza ko ari umwanya babuze cyangwa byagize oya icyo ni kinyoma none se nimba dafite umwanya wo mu nzu muwiwe nti yabonye uwo hanze se icyo ni kinyoma yo namanyanga namanyanga yego nyine none se umwanya amubonera n'uwuhi umwanya wari wose baba bari kumwe baraganira ku byerekeye urugo umwanya wari wose woba mutoya cyangwa munini none se nimba buze umwanya mutoya mu nzu muwiwe akaja kubona umunini wo hanze ntumva ko ari umusaha ni igiparapara oya ye ndavuga abagabo abagore bavuga ko abagabo batabaho umwanya uhagije abagabo babaye bizi no kuja gushaka amafaranga kwirukanka nyine muri ano makampani ugasanga umuntu arakora amasaha 28 ugasanga umuntu arakora amasaha 16 noneho yataha akaba yaguye agacuho yashikagashika gusara kuryama ntasubira kwicara mu rugo ngo abe yuganira n'umudamu we aganire n'abana noneho muri kwa kumubura rero bigatuma umugore bimushora muri ubwo buryo bw'ubusambanyi cyangwa se bwo kuja gushaka abandi bagabo hanze ya uriya mugabo akwiriye kuwubona akwiriye kuwushaka akawubona kubera kuko nizo nshingano ziwe natawubona abandi bazawubona yakwiriye kubyibuka ibyo ngibyo akabyitaho kandi n'ingirakamaro n'inshingano ziwe kubikora hari ikindi wari ukomojeho c'amafaranga baca inyuma yabo bashakanye bakurikiye amafaranga ariko se nk'abantu bari inaha ngaha muri iki gihugu turimo cya Amerika ari umugore arakora ari umugabo arakora umugore ushobora gutekereza kuja hanze gushaka amafaranga mu bandi bagabo n'amafaranga aba yabuze cyangwa n'uburyo bw'ingeso nyine umuntu adashobora kwihangana nubwo uwo muhe bitagenda ni hahandi yangaso yaramushobora gukora ibi iyo Satani yaje mu mafaranga aza yateza inyota kandi ntana yahari nirari Satani n'umwambi Satani atera abantu wo kurarikira noneho iyo yagiriya agahura ni erega ibyinshi bizabipfiririya kutuzi noneho utuzi twino usanga abakoresha benshi ari abantu batandukanye n'abagore cyangwa se n'abagabo babo abo nibo bakuru bacu noneho akaja muri uwo murimo ari n'umukristo akibagirwa ko ari umukristo akibagirwa ko Imana yahamutumye kugira ngo avuge ubutumwa nawe yashika akama yivanga n'abarya ba divorce bagira uduterime baza bavuga bakaze iwe akagira ngo none ni ikizungu naho byamucanze abana njyewe nakuriye ibuvira abana bavuga igiswahili baza batubwira ngo kizungu ngo ikiwa mubaya ngo inakuwa kizunguzungu iriya yamara guhura n'abajya ba divorce bamara kugira bamara kwivanga yatahe muhira ukabona umugore mukuru yambaye ubusa yadukanye akabutura iriya hanze isika ikamishira izo ngizo nibyo turimo rero niyo si turimo nawe iki cy'amafaranga wari uvuze amafaranga ni gutashobora guteranya umugabo n'umugore amafaranga niwo muzi w'ibibi byose niko Bibiliya ibivuga niko ndagira ngo nimba nibutse neza ni Yakobo wabyanditse amafaranga rero nicyo kibazo biratangaje cyane kubona abantu bavuye mu nkambi basangiye amashaza ikiro cy'amashaza bagakundana ariko bagera hano bakananirwa gusangira amafaranga icyo nshatse kuvuga ni iki amafaranga yose umugabo n'umugore bakorera bafite arabakwiriye bashobora kuyakoresha uko bumva n'uko bashaka ariko ikibazo rero nuko batayumvikanaho kandi kutayumvikanaho si uko ari menshi cyangwa se makeya ahubwo ni imitwe itameze neza buri muntu noneho agashaka
guhereza biwabo ubundi agashaka guhisha hari agaheza biwabo ubundi akagira gute noneho birya bahuriyeho zirya depanse zikababana nkeya bagatangira bagatongana ariko yose bayashize hasi bakumvikana barishura amadeni yose kandi bakabona na nayo basagurira ababyeyi babo basigaye cyangwa se abandi kubera kuko umuntu uri hariya kumuhereza idolari 200 ni nyinshi kuri we ariko ikibazo hano ni ukutumvikana hano mu nzu niho biza bipfira naso tekereza ko ari nyiriba yazane ninde n'umugabo n'umugore ninde utaba kubera ko zanga bazafunda mu rugo hari umuntu utekinga ugomba kuba ari in charge y'ibibera mu rugo zose nyiraba yazana n'umugabo cyangwa se umugore udafite umutwe upanze neza ntamenye ko amafaranga yihuta arakenewe hano hano iyo utishyuye amadeni y'abandi baragufungira cyangwa se bakakwandikira amakosa naho uri hariya we uhabwa hariya we uwo mubwira n'ukwezi kumwe amezi abiri akarinda agategereza cyangwa se utumuhaye dukeya tugakora ariko hano niho habanza kuko abazungu batuzanye batuzi bashaka ko dukora nyine kugira ngo twishure ibyo twafashe hari umuntu udafite amadeni nuko niko bimeze ariko kenshi usanga kubijanye n'amafaranga usanga abagabo ngo bayikubira cyane mukayiharira umugore agakora agahembwa umugabo agahembwa ariko umugore yakenera kuba yomusaba akantu runaka umugabo akamubangamira umugabo agahenga akagararamba mwumvise ko nta mafaranga hari kandi umugore abizi neza neza kuko yakoze akanahemba kubereka abagabo rero bikubira bashaka kumva ko amafaranga ari ayabo bonyine kandi n'abagore baba bakoze bagahemba niko nabivuze hano ntabwo ari mu bijombo umurima cyangwa se inka dufite hano ni kampani uriya mugabo nimba yogira bene iryo kosa ntaza ntiyere ku mugore wiwe amafaranga arimwo muri konte n'ibyo bashobora gukora byihutirwa akabyikubira yamara niyinga akambara ikota akaja ku igisirimba ngicyo na makosa sindisire ko abo mpaye mbwira bose bazanumva kubera kuko byose ni bya kiroho niyinga bwacya n'akazi rimwe bagatangira kurenganya abandi ariko niyinga ari heza ari igisirimba ari ibyuya bazaba bagenda bitwaje n'udusume ku ruhande two kugira ibyuya kandi bazize amakosa iyo ni injiri ikwiriye gukwira mu bantu bose kugira ngo ubitekereza wese cyangwa se akabikora ni ukuri cyo n'icyaha kabisa ariko hari n'abandi bagabo iyo abagore bicaye badakora babikoresha nk'iturufu ku buryo umugore adashobora kugira icyo akenera mu gihe adahaye akora umugabo akumvikanisha ko mu gihe udahawe ukora amafaranga yose n'ayanje ni njyewe ugomba kuyejera nayo nguha ugomba kubanza ukaza ugapfukama ukayasaba iyo ni imvugo mbi none se nimba umugore adakoze none ejo umugabo iwe ntazokora ayo mafaranga azaba ayandi ahubwo amafaranga n'ay'urugo ni umurima w'urugo rwa bose umugabo n'umugore bakwiriye kumenya amafaranga umugabo ahayakorera mu gihe umugore adakora kugira ngo bishure nyine ibikwiriye ariko hatarimwo uburiganya ntibishoboka kabisa amafaranga ni imfizi y'umuryango ntabwo ari yo uhawe uyakorera kandi uwo ari we wese mu rugo iyo bakora adakora afite urutave rwo gukoresha amafaranga mu rugo mu gihe bikenewe ko bayakoresha ni amakosa kubera kuko
ibintu by'urugo umugabo ntakwiriye gutekereza ko ari byiwe yego ni umushefu ni umutwe nabitekerezeho ariko ari kumwe n'uwo bashakanye kuko badatandukana ikindi waruvuze cy'inama abaje inama babi abantu bashingira abana ari kugasanga bagarutse nanone barabasenyeye hari n'abandi baje inama babavuye hanze mu nshuti uratekereza ko abantu bagomba kwitwara gute mu buryo bwo kwakira izo nama abantu bareke kumva inama burundu cyangwa abazitwaremo gute kubera kuko usigaye usanga inshuti yawe inama ikubwiriye ugasanga niyo gusenya ababyeyi benshi ugasanga basenyeye abana ugasanga nu izi nama tuzihorere burundu kuzumva cyangwa tubigenze aya buriya ni ubujiji ijambo rya mbere muri rwa ruzitiro umugabo n'umugore cyangwa se umuhungu n'umukobwa barugiyemo ngo bamare imana iraruzitira siko bimeze se yego niyo bahe basezerana abapasiteri bazaba babwira ngo uru rupeta nti rufite umuryango ni inzu n'uruzitiro mwinjiyemo noneho amagambo aje guturuka hanze gusenya ntayoberanye hari etide nakoze ngituyiri ya ruguru nasanze kundu abagore basamburira bakazana babo noneho akava mu wiwe ngo afite ubuhahara ko umwana wiwe ngo atazarya ngo ntibaza bamagwa umugaburira ngo ahage yashika akinjira muri ya nzu y'umukazana bakaganira akazareba iriya mu masahani mu mbere ngo se mawe ngo kugeza n'ubu ngubu ngo turacungira umugabo aho ikere ikabibaye intonganyi umugore nawe umukazana yinjira mwanyirabukwe noneho agasanga umugabo nyina amuhaye utwo kurya ko ararya akama asubirayo abanyamurenge baza bavuga ngo akagenda yakagombetse umugabo yinjira ati no kugaburira nawe ugahaga usigaye ugenda uhuna nasanze nyoko yakugaburiye ibyo ni ibintu bidashoboka si bibi ko umugabo agenda mwanyina akarya ntabwo ari bibi kandi si bibi ko umugore aza mu nzu y'umukazana kumuganiriza ariko aho ngaho satani aza yamahinjira kikaba ikintu gikomeye aho umugore asuzuma umwana wiwe ngo yarananutse ngo ntakirya ngo ibyo ngibyo ni ibintu ni ukuvuga nari nshatse kuvuga iki umugabo n'umugore bashakanye bakwiriye gukundana iryo ni ijambo rya mbere kandi bakubahiriza ya ndahiro barahiye mu kumanika ukuboko ngo ndamukunze nzamwihanganira kandi ikizadutandukanya ni urupfu iryo ni indahiro uba urahiye imbere y'Imana n'abantu kandi no mu gukora divorce ni nko kuvuga ngo turabeshuje birya twavuze twarabeshe ni nkako bisobanuye oya irya ni imvugo bakwiriye gukundana bakwiriye kuba umwe noneho bakaze biga ibituruka hanze amajwi aturuka hanze ndetse hariho couple imwe nakunze cyane y'umuhungu n'umukobwa ibo baza bategera amakuru yaturutse hanze bakayavugana kandi n'uwababwiye kubyerekeye urugo iyo bari umugabo cyangwa umugore akamubaza ngo se ibyo ngibyo birashoboka ko uwo bivuga n'umugabo wanjye ahari iyo bibaye gutyo uwo nguwo ntazasubira kuvuga narimvuze ngo umugabo n'umugore bakwiriye kumenya imvugo zibasenyera zituruka hanze bakazirinda reka tujye kubabyeyi ahantu wari uhavuze ariko kandi ushatse nko kuhasimbuka ababyeyi basenyera abana ese ni ngombwa ko umubyeyi yinjira mu nzu wari uvuze ati umubyeyi kuza kubaza
amakuru kuganiriza umukazana si ikibazo ariko kandi si ibibazo byose umuze yagomba kuzaza kuganirizaho umwana dushingiye ngo kuri akantu wari uvuze tese umugabo wa mugaburiye ese ni ngombwa ko mama aje kuganiriza umukazana akaje kumubaza ko yagaburiye umugabo haba bizi se ko biri mu nshingano z'umukazana aba kuba yogaburira umugabo we aho ayo namanyangaga aba yagiye kumusenyera kera iryo nijwi ryo gusenya iyo uha yubaza wobaza umugore ngo se wagaburiye umugabo wawe uko ni ukuvuga gute tumva ko ari amanyanga naho byo naho umugabo kuja kujya kwa nyina kwa nyina kandi azi kwimuhira hari byo kurya ibyo ngibyo byo ni sawa eh cyane kabisa biremewe n'amategeko kuvuga ngo njewe ngiye kuramutsa mama ngasanga arahishije norya aba nuriya mugore hariho abagore bamwe beza cyane zama yicara nawe bagasangira barangiza ibyo ngibyo bagasubira mwabo bakaja kurya ibyo mwabo ibyo ngibyo ni muri transparence ni byiza cyane nta kibazo kihari kandi umugore umubyeyi wese uvuga ibintu bya reka mvuge positive ibintu byiza bigenda mu nzu y'umuhungu wiwe bakaganira bagasenga bo si cyane abakazana nabanyira bukwe gusengera hamwe reka nguhereza ubuhamya butoyo mu gihe nagendaga iriya ruguru hari muri 2006 ndi mwivuga butumwa navuye mu bijombo nja mu bibogobogo ngo mare ndara mu magunga mpasanga ndagira ngo ni mu magunga nimba nibutse neza ariko nimba tariho ni ntakibazo ndumva barambabarira ni mu magunga ndara kwa Simon Mataratara bwacyaga Simon na Mariam umugore wiwe bazamuka baja mu minembwe gusezera ababyeyi babo abo ni abasaza nabo bari bafite umubyeyi wabo w'umukecuru cyane nyina wa Mataratara noneho bukeye mu gitondo tugiye kugenda turabyuka ngo tumare kubyuka ngo ngere hanze rwari hari hakiri nkakijima nsanga umukazana wa Mataratara kwarahobera nyirabukwe kandi amuhobera hayarira n'umwana ahetse mu mugongo ahayarira urumva umukazana icyantangaje ijambo rya mbere umukazana yabyutse gusezera nyirabukwe ibyo ngibyo kubandi ni ukuvuga ngo ndagira ngo ntiyoruha nabyuka ntacyo binamubwiye wenda yo namusezera ku mugoroba akamubwira ati uzagende neza nabyo byenda bidafashe ati turaba tukiryamye nuzuka ugende neza Imana ibayobore muzogenda tukiryamye nuko muzogende neza none wa mukazana kwararira na wa mwana wiwe kwararira noneho nyirabuko ko aramubwira ngo maye we yavuga garandaga maye we ngo ni hariya gusa mu minembwe tugeze ngo minsi mike ngo tuzoba twagarutse ngo sigara neza baratandukana noneho turagenda ngo tujye gushika mu rusuku ahantu hari umusozi uzamuka cyane namubwira nti mukecuru uba nkusigara inyuma noneho tugende tuganira ndagukeneye ndamubaza nti se birya nabonye iwawe ni ibiki ko nabonye umukazana wawe n'umwana bahaye barira yo daye we bariya abana niko nabamenyereje none se wabamenyereje gute yarambwiye ngo wibagire umuco mu gitondo kare kare ngo aze abana bose nabiwe n'abari mu ngo zabo ngo akapanga uko baje gukora imirimo ngo akazabona ufite intege nkeya mu buryo bwa kiroho ngo akaba ariwe bahingana ngo yabari umukazana wiwe ngo akazamubwira amakuru yarandahiye yarambwira ngo ni ukuri nta mukazana wonanira nubwo yoza ameze gute ndamumenyereza nibwo bwa mbere numvishije umukecuru usengana n'abana biwe n'abakazana Mariamu Imana izamuhereza umugisha n'abamukomokaho bose kuko yashyizemo ikintu cyantangaje cyane
ntazoreka kuvuga iminsi yose nkiriho bo natwaye umwanya muremure ariko nuko oya ntacho nabwo burakwiye yego ntacho bitwaye ariko tukiri kuri ico kintu cyo cyabana na banyirabukwe cyangwa sabana na banyina inzo bintu byo kuvuga ngo kuja kwa banyina abasore cyane kwirukira kwa banyina ara bahungu bazabigira nk'iturufu ugasanga uko abwize icyo tumvikanyeho n'umugore yirukiye wabo banyina uko bageze ikibazo uko batonganye uko barakazanyije ugasanga ningaho hariyo azahungira umugore utekereza se ko uruko umuntu ashwanye n'umugore agomba kuzayirukira kwa nyina cyangwa kwa se akaja kurya yakaja kubayo akaja no kubabwira n'ibyabayiriye mu rugo rwe uwo nguwo abafite ubwenge buke bushoboka reka nkubwire urugo nuruzitiro kandi bari abari imbere yarwo nta mumarayika ubarimwe bose nabantu bishoboka ko batongana byanga bikunda ari giye batongana ari giye bapfupurana ndetse bamwe baza banyuzamwe bakaba nk'abarwana izo ngizo ntibyemewe ariko bikwiriye gushirira hahandi mu ruzitiro bakababarirana bakavugana bikarangira hari umuntu nigeze kumva amakuru umugabo n'umugore baratonganye ngo aramukubita umugabo ngo akubita umugore abuca yabyimbye kubera kuko abantu bari bazi ko baza batongana umubonye wese ngo baraye bagukubise umubonye wese bizagenze gute bagukubise noneho ngo bamare kumugora ngo aravuga ati mwebwe nimuceceke iri jisho niryanje n'umugabo wanje taso ne abanyabwenge nuko baza bavuka baza bapfundikira ibintu byo mu nzu bikabizwa mu nzu kuko umunyabwenge yohisha ko bamugubise paste aho hantu umugabo akagukubita ukaceceka bwaca agasubira akaguhonda ukagumuka kavarenga kububaye umunyabwenge cyangwa aho uri noneho bizabije gusohoka nyine byarakomeye ariko nyine wo muri bwa bwitonzi n'ubugwa neza wo mubwira uti ibi ngibi dore ukuntu wangize ejo bundi nusubira kugira gutya bazogufunga ibi ngibi byo kuzanira ikibazo kandi binaniranye njewe nza ntekereza babaye ari abakristo guhamagara pasiteri bakamubwira ikibazo akagikemura kuko pasiteri niwe nyirabayazana niwe shinga kera bazaga babaga inka bakayi uzishuza bakamuhereza umuturi pasiteri niwe nyirabayazana kandi reka nkubwire biteye isoni kandi biranabujije umugore cyangwa se umugabo kugirana amakimbirane mu nzu y'agahamagara polisi polisi ntizikemura ibibazo polisi ziza gusaza ibibazo zibisembuza yego polisi irakora akazi kayo neza cyane kugira ngo irengere umuntu urengana kugira ngo atagira ibibazo ariko nayo kujya ntabyizikemura none se ibitarakemuwe na banyirabyo iwe yoza kubikemura gute umugabo umwe ngo yabwiye uwundi ati ndakubwira ibanga ariko ntukaribwira uwundi ati ryo ndaniwe kubikira mu nda yawe uraza kuribikira mu yanje ati sinje kabati hari recherche nakoze mu Buhindi ntihaba divorce niyo zihabaye ziba ziba ku Bahindi basohotse nabo bataye umurongo bari hanze y'iwabo ariko umuco wabo umugabo azaje gusezerera umukobwa wiwuhaye utaha akamubwira ngo ugende wiyemeje kuja kubaka ruriya rugo n'urusambura uzagende uje gushaka so ahandi urugo n'urwawe uzarubemwo
wewe uruteze imbere aho kuvuga ngo usubire inyuma ejo nzasubire nkubone ha abo ngabo ntibagira divorce kandi sa abakristo tubaza babyini gisirimba ariko biratangaje abakristo kwicara basambura ingo bagasura kandi bakaja gushaka none se washatse umugore wa kabiri iwe nibatumvikana gazoshaka uwa gatatu ndabwo ntizeme ntabwo ari byiza tibisukuye tibifite no muco mwiza wa gikristo mu bisanzwe mu byageze bitera abantu ubwoba gusenya cyangwa se gutandukana nabo bashakanye ni byinshi ariko hari ugutinya ko batazongera kubona abandi bagabo cyangwa se batazongera kubona abandi bagore kuko mu muco zari bimeze wa muntu bamufataga nk'umuntu wasanguye niko babyitaga umwana wa naka yarasenye ku buryo nta wundi muntu uzoza kumubaza ndetse anamubajije ntazobona umushingiro ariko muri iki kinyejana turimo umuntu asigasohoka mu rugo asenye yo umugabo cyangwa se umugore ejo akagenda akabaza umugeni ahandi banyiri wa mugeni bakamumuha bazi ko yasenye bazi ko yatandukanye n'umugore bazi ko afite abana mu wundi muryango noneho barangiza yanaje no mu rusengero mu ikanisa mukamushinga ese bibiliya mwarayihinduye pasi kera kose ko twumvaga kuko umuntu azatandukanwa n'uwe bashakanye ari urupfu ariko ubu nyine kubera iki umuntu asigaye aza mubizi neza neza ko afite umugore ahandi mubizi ko afite umugabo ahandi muzi ko yasize abana mu wundi muryango ariko yashika mugasubira mukamushinga bo hariho impamvu ushobora kuvuga zigera kuri zibiri hariho uburyo bwo gutandukanya abantu bashakanye ikanisa rikabyiga rikareba ikibazo cyabayeho amakosa yahabaye bakababo batandukanya birahari byinshi tuvuge ku rugero nimba uriya mugabo adakora reka mbivuge ndumuvuga butumwa nimba adakora iyo ngiyo ni impamvu ishobora gutuma batandukana kubera kuko byenda ubwo bukwe buba bwarabaye mu manyanga bene ayo ngayo adakora gukora ushatse kuvuga agasanga atari umugabo nyawe adashobora kubyara ibyo ngibyo biremewe ari leta ari kanisa ishobora kubikora ariko gutandukanya reka nkubwire gutandukanya icy'Imana yateranyije Bibiliya iracyanga nimba ari umupasiteri ushingira bene iyo ndowa rwose icyo ni icyaha simbizi byenda akakirega Imana itaramusarura ariko sinshobora guhamya ahangaha imbere ya mikorofone ko abapasiteri bose bari mu kuri bagendera mu kuri hariho abapasiteri ntitubizi ariko hariho bamwe bafite imirongo mibi cyane byenda barashaka kunezeza abakristo byenda barashaka kwigarurira abakristo benshi kandi ibyo ngibyo barabikora ntacyo bibabwiye ariko imbere y'Imana hariho ibyo buri muntu wese azabazwa gushingira gutandukanya abantu Imana yateranyije ugasubira ukamushingira uwundi ni bibi imbere y'abantu n'imbere y'Imana kandi ubusenye rwa rugo ubuciye kuri rya jambo Imana yavuze ngo icyo nateranyije wowe tukagutandukanye simbizi gituma izo ngo abakora divorce bakongera bagashingirwa sinobimenya kuko njewe sindi umupasiteri n'ubu kuranita umupasiteri ariko sindiwe njewe ndi umuvuga butumwa iryo zina nararyemeye ariko nyine bararinita ntabwo ndiwe donke ndagendera inama abapasiteri bakora ibyo bintu bamenye ko bazabibazwa imbere y'Imana bazabibazwa yaba byari byiza ngo bareke kubikora kubera kuko kunezeza abantu si byo byiza kuruta kunezeza Imana
none se ahubwo ko numvishe ko ari ahantu baza batubesha bikurikiranye n'ibivuze iyo badushingira cyangwa se iyo bashingira bazavuga ngo mu butunzi no mu bukene kibazo ntimushobora gutandukana mu kubuzara ndetse no mu gihe mwabuze ibyara ariko aho ngaho uravuze ngo umuntu utakora umugabo utabyara cyo kimwe n'umugore utabyara iyo mvugo rekanye isobanure hariho kutabyara imana yarabazibyinda ntibabyare ariko bagakora bakabana bagakora kumugabo n'umugore ariko hariho n'uwundi mugabo udashobora gukora si biragoye kubisobanurira hano kuri microphone ariko hariho abagabo bishoboka ko badashobora gukora nyine muri ubwo buryo bada performing akiriya gikorwa nyine cabasha izo birashoboka biratandukanye no kuba ingumba ukaba utabyara ejo nyuma y'imyaka 2-3 ukabyara yakunda kumvisha ko ntabwo nari nakumvisha bivuga ngo hari iyo umuntu ashobora gukora ariko ntazare hakaba n'udakora of course udakora nyine nta n'uburyo ashobora kuzara ntakora byenda ntafite igitsina reka mbivuge gutyo uwo nguwo ntibyemewe ari kanisa ari leta uwo nguwo si umugabo ntiyo bakwiriye kumutandukanya n'uwo mugore agashingirwa hano ose nta buryo mwoza mubicekinga wavuze ngo turi pasteri nta buryo abakozi boza bacekinga izo bintu mbere yuko bashingira ngo bamenye ngo arakora ntakora ngo bamenye ngo icyo gitsina aragifite cyangwa ntacyafite biremewe mu mategeko ahubwo ahubwo reka ni byiza ko umupasiteri wese uje gushingira abantu akwiye kumenya abo yashingiye abari bo nicyo gituma counseling haba noneho uriya mupasiteri akabyinjiramwo bakaja no muri leta plito no ku bitaro abaganga bagapima ibyo ngibyo ni byiza biremewe ni ikizungu aho kuja gushingira abantu atazi kugira ngo bizamugireho ingaruka yego ndetse hariho benshi baza bakora ayo manyanga afite umuhungu udakora akamushakira umugore ugasanga wa mugore yabaye umusambanyi yabaye umugore w'umuryango ejo nejo bundi akazandura indwara ibyo ayo manyanga nayo azakorwa ntabwo ari byiza yego tugana ku musozo amasaha yacu aratujanye hari utubazo nshaka kukubaza nkatungahe turangiza ikiganiro cyacu ariko navuze nanone n'ibijyanye n'izo nifuzaga kutubwira urugo nka paradiso tubwire ibintu nka bitatu by'ingenzi umuntu ashobora gukora mu rugo rwiwe akaza arubona nka paradiso ndetse nanone tubwire ibindi bintu nka bitatu by'ingenzi umuntu ashobora kubona gukora urugo rwe akaza kubona nk'ukuzimu kubera ko uko baza bavuga ngo urugo rwiza ni paradiso urugo rubi narwo ni ukuzimu urugo ni paradizo kubera kuko Imana yaremye Adamu n'abamukomokaho bose bameze nka Adamu Imana imurema imushira muri ya ngobyi ya Edeni yari byose niko nashobora kuvuga Edeni wari umurima aho Adamu na Eva ni ukuvuga ngo bari muri kampani bari mu murima bari mu kiraro nicyo gituma navuze ngo n'umugabo n'umugore bumvikanye mu mafaranga makeya cyangwa se menshi cyangwa se ikiro cy'amashaza bahabwa baba bari muri Edeni Edeni ryari ikanisa ni ukuvuga ngo umugabo n'umugore bari mu ikanisa bagasengera hamwe bagasengera ku mugozi umwe bagakundana baba bari muri paradizo Edeni bwari ubuturo ahandi Imana yazagiza ikabasura Imana yari umuturanyi wabo ni ukuvuga ngo Imana yari aho hafi yabo kugira ngo iziza ibasure n'ubu ngubu Imana iracyasura abantu biyunze bafatikanye mu rugo kurwubaka umugabo n'umugore n'abana
bari muri Edeni baba bari muri paradizo iyo batuye batujije niki novuga Edeni rwari uruzitiro yari rwari urugo rufunze Imana yonyine ikaza niyo yari izi aho umuryango uherereye ikazi ka ikavugana nawe kandi ikosa uziko hariho amakosa abiri Eva yakoze Adamu yakoze rimwe Eva koririndi Eva aja gusoroma yari muri rwa ruzitiro nkuko twabivuze Satani musingiriza amagambo iramuvugisha ngo imari kumuvugisha nti yamenya ko Satani yaje kandi yagiye gusoroma aziko hari umwanzi Satani atangiye kumuvugisha ntiyavuga ati uyu tsesi wa mwanzi uyu nguyu ni wa mwanzi batubwiye yamatangira aramuvugisha nje iyo mba Eva mba naricecekeye kandi yaceceka ntako Satani yari kumubwira kandi yari kuvuga ati reka ati uyu nguyu ni wa wundi akamubwira ati ayo majambo hayo mbwira sinshobora kuyagusubiza reka mfite umugabo ubundi ntibyemewe ko umugore apfa kuvuga vuga hariho umugabo we abongereza bazaba bavuga ngo if the wife is not nice she will be a knife yego nukuvuga ngo umugore adatujije ni abanyamurenge bararisobanuye iryo jambo baravuga ngo umugore urugo ruvuze umugore ngo ruvuga umuhoro nukuvuga ngo umugore udatujije ahinduka kanefu azatema abahungu bari mu kubyita ibo bakabicurika umukobwa yaba mwiza bakavuga ngo umupanga ngo nakanefu umukobwa ubaye mwiza ku isura ngo nakanefu ni nakanefu ni no ntiyavuga ati yewe reka ndinda ibyo uhaye uvuga reka nirukanke nje kubwira umugabo nguriya hariya aza gusubiza yamatangira aravuga azanira isi umuvumo cyo ni cyaha cya Eva noneho icyaha cya Adamu nawe Adamu yari umunebwe niba yarasigaye aryamye asinziriye azi ko hirya ya Edeni hari Satani muri insekirite yohereza umugore wiwe ngo ashike akora amakosa ni ukuvuga ngo urugo rwiza mu ncamake ni paradizo urugo rwiza iyo ari rubi ni gehana nuko nguko ku ncamake niko bimeze reka tugusabe gutanga inama ku miryango mito mito abantu bakiri basha mu ngo ndetse n'abandi bagiye batekereza kuzinjiramo uburyo bashobora kwinjira mu rugo ariko bakinjira mu rugo rwiza bakinjira mu rugo ruri paradizo tibinjire mu rugo rubi cyangwa se urugo duhora twitaga hano mu mwaka kandi jewe reka mbanze ngendere inama abakristo yego kubera kuko twese duhuriye mu ikanisa biteye isoni umuntu kugenda yatonganye cyangwa se abwira amanyanga iriya hanze akajya kuri rutari ugasanga ko bararirimba uwo nguwo ni umuririmbyi ni umuvugabutumwa ni umuyobozi ni ibiki ariko adafite umurongo mwiza hanze ikanisa rya mbere riri mu nzu ni byiza rero twaje mu gihugu kigoye aho usanga abantu batumvikana abana bagize iyindi mico ariko umukristo mwiza ni umuntu urugo ahera imuhira mu rugo yego iyo ni inama ya mbere nshobora gutanga abantu bakizwe bareke gufata idini nk'ikintu kimenyerewe rutari kuyimenyera ntabwo ari byiza kuyijaho ubu ngubu abenshi basigaye bagenda kuri rutari bambaye ubusa usanga umuntu kuri rutari y'Imana ukabona umuntu akazamuka hariya kuri rutari abantu bakaza bahisha amaso ngo agiye kuramya ibyo ni
iyo ni ishusho yo hanze ni nizo mu mitima zimeze bene uko kundo tabwo ari byiza umukristo ni umukristo ufite amahame agenderaho akuriye kugira imico myiza niyo niyo mpamvu usanga nyine n'abantu ugasanga batandukanye ngo nyana biteye isoni mu muhana ugasanga harimo amakanisa abiri atatu y'aba ntibumvikana ntibaza bavuga rumwe ntiba banahura nyine bakakora ubwo buryarya bakaramukanya ibitindi ntabwo ari byiza rwose uvugira Imana dukorera Imana tugendane n'Imana tuyikorere nk'uko bikwiriye abahayi bubaka ingo bareke kujanamo uburyarya urugo si ikintu cyo gutangizanya amanyanga n'uwabikoze akwiriye kwaturira mugenzi wiwe bakababarirana bakubaka urugo rusha ibyo ngibyo ni inama se na ntugenderanye n'abantu umuntu wese utitwara neza mu rugo rwiwe akwiye kumenya kuko ari urugo rw'Imana yego reka rero turangize tugushimira kuba wemeye kwitabira ubutumire bwa Metos TV kandi ukemera kubana natwe muri uyu mwanya utari mutoya kandi nanone dushimire abantu bose badukurikiranye kuri Metos TV yabahisemo kuza bakurikira Metos TV mu biganiro byacu za buri munsi turabashimiye cyane ibiganiro byacu rero nakagaruka tuzongera ubutaha murakoze cyane murakoze namwe Imana ibahe umugisha yego sana.